nta muntu n'umwe utakizi ariwo Dr. Alivera mwagishinze nawe yarambwiye ati iminsi itatu birakemuka nawe bukeye arambwira ati ni ukwiyambaza Imana nyakubahwa Perezida wa Repubulika mbaye ntasenga bwo natwarwa ibyanjye Orero yitwa Muhizi Anatole wagejeje ikibazo cye ku mukuru w'igihugu ubwo yasuraga akarere ka Nyamasheke ariko ntibyaje kumuhira kubera ku rwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwemeje ko rwamufunze akurikiranyweho icyaha cyo gutesha agaciro icyemezo cy'inzego z'ubutabera ndetse no gukoresha inyandiko mpimbano nyuma yo kubeshya ko yimwe ibyangombwa by'ubutaka ubwo yahabwaga umwanya wo kugeza ibibazo bye kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame mu ruzinduko aherutse kugirira mu karere ka Nyamasheke mu cyumweru gishize ubwo rero Muhizi Anatole yari imbere y'umukuru w'igihugu ahi Nyamasheke umva uko yatangiye abaza iki kibazo ndetse n'umukuru w'igihugu akagiha umurongo avuga ko kigomba gukemuka mu minsi itatu gusa OBNL irangije ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa Nyakubahwa Perezida wa Repubulika kuva 2015 mba muzu ntabwo mpumvise ngo BNL ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa ngo naguze n'uwo muntu ari umukozi wabo yarabibye we yari umukozi wa BNL wa BNL witwa Rutagengwa Jarewo we arabiba nge ariko naraguze mfite n'impapuro za RDB kwinza atari ingwate ngurira muri leta nyine nk'uko babidusaba birumvikana yego hanyuma ngo BNL ibuze ikigo cy'ubutaka kumpa ibyangombwa kuva 2015 nyakubahwa Perezida amaze gutanga amafaranga rutayo naguze inzu BNL ariko ijya muri kubuza abantu ijya mu kigo cy'ubutaka gute nyakubahwa Perezida Repubulika n'ikibazo mwaragikemuye Musanze mu giha uwitwaga Dr. Rivera aravuga ngo iminsi itatu inzira aba yatwanditseho nyakubahwa Perezida kuva icyo gihe na n'ubu nkaba n'abasabaga ko rimwe mwanye muri ikibazo kuko n'ubundi abo kuva icyo gihe n'ubu ntabwo byakozwe mu mpanya ko Perezida barushwa imbaraga na BNL baragenda ahubwo bakambwira ngo ninjye gusenga ukagira ngo umuntu udasenga akwiye gutwarwa ibyo abayobozi bose uwo mpuhe nayo yumva ibibazo byanjye akumva ndarengana akambwira tugenda ujye wiragiza Imana itonde itonde vuga buhoro abayobozi warebye ninde nande nande babwiye nyakubahwa Perezida wa Repubulika abayobozi b'akarere ka Kamonyi bose barabizi urwego rw'umuvunyi rwasuye ko aho inzi iri ku Ruyenzi rumbwira ko iminsi itatu ibinyanditseho ikibazo cyanjye n'abadepite bashyizeho komisiyo komisiyo irambwira ngo iminsi ngiye kiraba gikemutse nta muntu n'umwe utakizi ariwo Dr. Alivera mwagishinze nawe yarambwiye ati iminsi itatu birakemuka nawe bukeye arambwira ati ni ukwiyambaza Imana nyakubahwa Perezida wa Repubulika mbaye ntasenga bwo natwarwa ibyanjye ibyo ntawe bihuriye uheruka kukigezaho ninde mu byavuba ahangaha ushobora kuba kiza usibye abo n'urwego rw'umuvunyi rurakizi nyakubahwa Perezida wa Repubulika bo baraje babaza abayobozi b'akarere ka Kamonyi abayobozi bababwira bati natwe byaratuyobeye umuturage wacu yararenganye icyo gihe bari basuye akarere urwego rw'umuvunyi barangije barambwira bati iminsi itatu uzababonye babonye ibyangombwa by'inzu yawe hari umuntu w'urwego rw'umuvunyi uri hano waba uri hano okay Minisitiri Gatabazi na abantu bashinzwe polisi hari uri hano iki kibazo ubu tugiye mu weekend ariko mu cyumweru gitaha kubera ku wa mbere mu minsi itatu kizabe cyakemutse mu byangombwa rero uyu mugabo yavugaga ko yimwe harimo inzu iherereye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda nyamara ngo niwe wanze kuva mu nzu nk'uko byemejwe n'urukiko kuri ubu uyu mugabo Muhizi afungiye kuri sitasiyo ya RIB ya Remera yaregeye Perezida Paul Kagame Banki Nkuru y'u Rwanda BNL igihe yari mu gikorwa cyo gusura abaturage mu karere ka Nyamasheke avuga ko BNL yamwambuye umutungo we ugizwe n'inzu yari yaraguze n'uwahoze ari umukozi wa BNL witwa Rutagengwa Jean Léon mu 2015 nyuma ngo yo kubaza muri RDB bakamubwira ko ngo iyo nzu itari ingwate ya banki umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Thierry yavuze ko iperereza ry'ibanze rigaragaza ko Muhizi yabeshye ahubwo ngo yanze kuva mu nzu nyuma yo gutsindwa urubanza agategekwa n'urukiko kuyivamo nyine nawe akabitera utwatsi iperereza ryagaragaje ko ngo iyo nzu
yari yaratanzwe nk'ingwate y'umwenda wa miliyoni 31 z'amafaranga y'u Rwanda rutagengwa Jean Leo yari yarafashe muri BNR. Dr. Murangira Thierry yavuze ko BNR yaje kwandikira ibiro bishinzwe ubutaka ibasaba gushyiraho itambamira kuri iyi nzu nyuma yo gutsinda urubanza rwo gukoresha inyandiko mpimbano yaregagamo urutagengwa. Muhiza akomeza avuga ko mu gushaka ibyangombwa by'umutungo aribwo yaje kumenya ko iyi nzu yagurishijwe mu buriganya kuko yari ingwate muri banki. Yaje rero gutsindwa n'urubanza yari yararezemo ibiro by'ubutaka mu rukiko rukuru rwa Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Murangira yavuze ko iperereza rigikomeje mu gihe dosiye ye iri gukorwa kugira ngo yoherezwe mu bushinjacyaha. Ati kandi ni mu gihe hagishakishwa n'abandi bose babigizemo uruhare kugira ngo babiryozwe. Amakuru yatanzwe n'abantu ba hafi ya Muhizi bavuga ko bazi neza iki kibazo, bakavuga ko nubwo iyo nzu iri kuburanwa yari yaratanzweho ingwate, bakavuga ko yagiye ihererekanywa hagati y'abantu batandukanye mu bizwi nk'abanyirambere, ari nako yaje kugera mu maboko ya Muhizi Anatole, wa wundi nyine wagejeje iki kibazo kuri Perezida wa Repubulika. Ibyaha rero akurikiranweho ngo ni ugutesha agaciro icyemezo cy'inzego z'ubutabera ndetse no gukoresha inyandiko mpimbano biteganywa kandi bigahanwa n'ingingo ya 262 n'iya 276 z'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Ku cyaha cyo gutesha agaciro icyemezo cy'inzego z'ubutabera kimuhamye, yahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri, ndetse n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 300 ariko atarenze ibihumbi 500 cyangwa se kimwe muri ibyo bihano. Naho ku cyaha cyo guhimba, guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano kimuhamye, yahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 5 ariko kitarenze imyaka 7 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 3 ariko atarenga miliyoni 5 cyangwa se kimwe gusa muri ibyo bihano. Kibazo abashinwa batuyoborera amazi mu mazu, kuva icyo gihe amazu yatangiye yacu kwangirika tugasana kugeza ubwo ubuyobozi bwaje bukora umuganda bukajya butubwira ngo dutere imigano ngo ikibazo kizakemuka. Turagumya turabiyambaza none bigeze 2020 biba ngombwa ko inzu zacu zose zigwa hasi. Ubwo badusohoye mu nzu abayobozi baraje baradusohora, bamare kudusohora twagerageje buryo kitubiyambaza twandikira umurenge, akarere, twandikira n'intara, twandikira na RTDE. Noneho barangije baratubwira ngo murindire ngo igisubizo ngo tuzakibaha. Noneho tubaho ngaho twongera kubandikira izindi baruwa. Kuva 2020 icyo kibazo cyatangiye 2012 n'inzu zatangiye gusenyuka, baza gukora umuganda akatubwira ngo ibingibi ngo bizarangira ngo nitutere ibiti ngo bizakemuka. 2020 rero n'inzu zasenyutse twebwe tuzisohokamo. Kuva ibyo 2020 twanditse impapuro zishoboka. N'umuvunyi twaramwandikiye ariko icyo kibazo cyanze gukemuka. Mu Gisakura, mu mudugudu wa Gisakura niho turi mu kagari ka Buvungira, ngiye nirwa mu Kamfizi Janete. Abana bacu babaye ibirara ntago bakiga, ayo mazu niyo yabatunga. Ngo niba nta mutungo umwanditse ngo nimuha abana, kandi harimo abana batatu atemerewe kurera nk'umugabo, noneho abayobozi ntibagezaho. Mudahunga Karisiti yakimfashijemo n'uwo bita Dederi. Okay, reka none ndasaba kurenganurwa nakwinjiye. Governor yararahunga aho agiye. Ari muri icyo gice hari umuntu yagiye gukemurira ikibazo nawe. Reka bari we ugikemura. Reka ntacyo reka bikurikirane.